Ngo niba ufite 5 byongereho 1000 bizane tubinywere uroporo ry'abantu bambe, uroporo ry'abantu. Umva nkubwire rero Rusake, so bizi ko Jimbiri Jigo ndi umuhanzi. Urakabije ahubwo. Noneho reka nkubwire indirimbo nahanze rero yo mu kabari. Kamanze nkuremo ingofero. Ngo niba ufite 5 byongereho 1000 bizane tubinywere uroporo ry'abantu bambe, uroporo ry'abantu. Wabyumvisha Rusa? Ako karirimbo tuzajya turakaririmba mu kabari. Ako kantu niko rwose. None ariko se ibi bintu bikora he? Rero ndi umuhanzi, ni ibintu bimbamo kandi njye nimpfa. Urabisazanye rwose. Umuhanzi undi mbazapfana nanjye utagira ngo abo nzabisigira. Ni mama Imana. Urizi bisaza neza icyazo ryabaye icyazo. Ubu ni umuhanzi undi mazapfana. Ariko Jimbi, ko nshaka ufite umukobwa agiye gusabwa. Uzaza ariko winjohereza ibintu. Mbishyushye se? Bishyushye ya. Nta kibazo na nyine uzaze mu rugo. Yego. Uyakirira abantu ariko utegurira akaririmbo kazima. Katarako ngako ngo 5 byanjye ngo binywere. Aho. Ndabizi byose. Neza rwose. Nibyo. Naho ubundi se? Ariko rero nayo yayo navuze cyane nkeneye no gusoma ku gacupa. Ntacyo reka turagira hano hirya nta kibazo. Hanyuma se wanyu ivumbi dufite aha murarigira. Ubu se ni kukubwira ngo icyaka kimeze nabi ukagira ngo baba we. Jimbi humura humura. Ndumva hano mfite muri litiro imwe. Ibyo ari byo byose turagasoma. Dore mbonye ka kagabo. Dore ka kagabo. Sibasi ndababona. Ndababona uyu. Ndabona uzo kuna impaka. Ndababona uyu. Aka kagabo. Ndamuzi. Tujya dusangira kari agacuma buriya tujya tugasangira. Waragowe ntabwo muzi. Aka kagabo kagici impaka. Ajya impaka. Kaduyo ndabona. Ajya impaka na Rusake ariko ntago yiyagira. Ndababona ajya impaka niyo wamukaranga mu itanura, wamushyira mu itanura. Namukubita mu ijigo nkavugiriza. Ntago namushyira mu ijigo ryanjye nkavugiriza njye. Reka gera hano nkwereke. Ngiye kukwandikira inyuguti hano hasi. Ngiye kwandika da. Urebe ko atari buyibonemo. Bikore turebe ndebe ko Rusake atabeshya. Oya bikore. Reka nkwereke. Reka tumutere umutego. Mba nabibonye kare. Dore. Ndebera Jimbi. Oya ndi kubibona. Ndebera. Nga wamushyira ngo mwijigo ukamujundi kukavugiriza. Mubaze. Nesingiye sida. Ndababo. Imba nababonye kare. Aho dusangira ako gacuma si twasangiye n'ubwenge. Iyi nyuguti sida. Iyi ngiyi sida. Uramushobora. Oya namushobora. Oya ariko. Nabibonye. Ko ari da. Umubeshyera gusa. Shimbiri Jigo. Twasangiye ubwenge. Iyi ni pa. Ndababona imba nabibonye. Iki kinyaruvura hafi iki kintu gihinduka. Iyi ngiyi ni da wa mushenzi. Bireba neza iyi ntago ari da. Ngaho. Zana ngufashe. Uyereka kunde oya. Oya oya. None nambwiye. Ntago yakagwanda bizi. Aka kagabo ni n'agasambo. Mvambabwire. Iyi nyuguti ni da. Iki? Urambwira iki? Ujye Urimo muracaza mugatuma nanibagirwa njyewe. Umva mbabwire Rusake na Jimbiri Jigo. Muri kunyumva? Komvirije. Nta kintu gitangiye kumvamo gusa. Ngaho da. Umva Jimbiri Jigo. Ngaho da. Ngiye mujye munganya agasuzuguro iyi ni pa. Iyi ni da. Iyi ni da. Papa wawe iyi ngiyi si ngiyi. Ni data nashaka kwandika data. Ntabwo nashaka kwandika. Iyi ni da. Wanyweye ko nta gusomeza ni gute unyweye? Ariko ndababo. Yewe ndareba. Ndababo. Nabanyweye aka gacuma kanjye ni ndababo. Ubu ngubu ubona iki? Gacuma keza, gacuma kanjye. Iyi ni papa wawe. Data, iyi ni da. Bayo. Ariko kumurura nk'ihene. Reba hano. Kumurura nk'ihene. Iyi ni papa wawe. Ni data ntabwo ari papa wanjye. Iyi ni data. Iyi ni data. Ayo majisho yarinze gutukura n'itanura ryaka ubundi kuri kureba. Rusa reka nkubwire ibi ngibi mbivuyemo ntabwo nzongera gusangira, ntabwo nzongera, ndakurahiye do. Izo karagiteri zanyu mufite kuki mutareba? Genda, ntabwo nzongera gusangira nawe wa munyempaka mbiwe. Rusake vayo. Umunyempaka.